Nizere ko uwatetse uyu munsi ubu ngubu ari kuryoherwa. Tugiye rero n'ubundi kubereka uburyo wategura endomi cyangwa se tuno dukaroni duto. Uretse ko wanabitegura ku yandi makaroni yasanzwe y'abantu bakuru, turiya duto bakunda kutwita tw'abana. Hanyuma rero ntabwo biri buze kutugora, nta nubwo turi buze gutinda. Mbahaye ikaze. Dufite inyanya twakasemo duto duto nk'uko ubibona, hanyuma tukagira amagi mabisi, tukagira n'igitunguru cy'umutuku nacyo twagikasemo duto duto, tukagira na twa dukaroni duto za endomi. Hanyuma rero iyo tumaze kubona ibyo bikoresho, urabona ko ntabwo ari ibikoresho bigoranye. Iyo turi buze kongeramo n'amavuta ndetse na sosi tomate cyangwa se tomato peste. Endomi turabanza tuzifungure, tuzikure muri kariya gashashi nk'uko wahambura ubundi bwoko bw'amakaroni, bitewe n'ayo ukunda. Hanyuma tuzikure muri kariya gashashi. Iri funguro riba ryiza cyane rwose ku muntu uvuga uti ntabwo nshaka gutinda guteka, cyangwa se ntetse utu dukaroni ntutekeye umwana, abana barayakunda. Hanyuma rero ntabwo biri buze gutinda. Turakura muri ka gashashi za endomi, kariya ni akarongo nako turi buze kugakoresha kazana na ziriya endomi cyangwa se na turiya tumakaroni. Nk'uko ubibona rero ubundi ziba ni nk'aho ziba zihiye n'uko zumishijwe. Twebwe dukurikizaho kuziteka gake kugira ngo zifatanuke kandi zibe nyine zimeze nk'izitetse zorohe. Hanyuma rero icyo dukurikizaho ni iki? Dukurikizaho kujya mu gikoni. Mu gikoni isafuriya irimo amazi, tukarambikamo twa dukaroni, hanyuma dukurikizeho gupfundikira. Turapfundikira tureke bibire nibura nk'iminota ibiri. Iminota ibiri ubundi ibihagije kugira ngo tube duhiye neza, nakubwiye ko hari igihe ziba zihiye. Bakazikawusha cyangwa se bakazumisha. Ku ruhande rero mu gihe utegereje ya minota ibiri, turafata ya magi tuyamenere mu kasahani, hanyuma yose tuyamene kugira ngo tubashe kuyakoroga aba anoze neza. Niho amagi turi buze kuyakoresha. Nibusa gukanda kuri subscribe rero niba utarabikora, kuko ibyiza rwose birahari n'amasomo menshi yatambutse. Urareba muri description ndayagushyiriramo kugira ngo uzakomeze wihugure niba utaruhariyo, niba uri mushyashya. Amasomo yatambutse menshi. Turayakoroga rero kugeza igihe ya magi anoze, ukabona ko nyine umuhondo n'umweru byivanze, ntabwo bitandukanye kandi ntabwo bifashe nyine, urabona ko amagi akoroze arekuye. Turayakoroga rero kugeza igihe tubonye ko ya magi anogeye. Hano aranoze, ahangaha rwose urabona ko anoze. Dukurikizaho kureba twa dukaroni, iminota ibiri yashize turazimya, hanyuma tutwarure. Urakubona ko nkoresheje cya kirushe gitobaguye kugira ngo tubitandukanye n'amazi, mbese zize kuba zumutse zitarimo amazi. Zose tuzarure tuzishyire ku ruhande ku isahani. Urabona ko rwose zose tuzimazemo. Ushyize ku ruhande ku isahani, wabitandukanyije n'amazi. Hanyuma ku ruhande rero twafashe indi safuriya irumuka, dushyiramo amavuta make, amavuta ari buze guhisha igitunguru. Nyuma ukayakwiza mu ndiba hose, ugategereza ko ya mavuta ashya.
amavuta namara gushya turabanzamo cya gitunguru gitukura twakasemo duto duto. Igitunguru hano kimaze gushya turashyiramo inyanya, hano turashyiramo n'umunyu kugira ngo ifunguro ryacu rize kuba riryoshye. Dutegereze ko inyanya zishya. Inyanya zimaze gushya turashyiramo na sosi tomate. Dukore uruvange rw'izi nyanya, sosi tomate, igitunguru. Turashyiramo na cya kirungo kiba muri tuno dukaroni. Hanyuma iyo bigeze aha ngaha rero ushyiramo ya magi twakoroze ku ruhande, hanyuma turagenda tuvanga na za nyanya kugira ngo aya magi nayo afate ikirungo ndetse anafatane ashye. Komeza kuvanga kugira ngo ataza gufata hasi ku isafuriya, ashirira adahiye. Urakomeza ukavanga rwose kugeza igihe ubonye ko amagi ahiye yatangiye kwitandukanya. Iyo ya magi amaze gushya dukurikizaho gushyiramo za indomi cyangwa se ya makaroni twabanje gucogosa ku ruhande. Hanyuma rero tuvange. Hano ifunguro riba rihumura nta kabuza no kuryoha rwose. Ni ikigaragara ko riza kuryoha. Ifunguro abana bakarikunda cyane.
Hapa sasa chakula chiko tayari. Haya, karibuni. Muze rwose turye ko twumva ko bimeze kuko byamaze gutungana. Yes, ifunguro ryacu rero hano ryabonetse rirasa neza cyane. Tukurikizaho rero kuryoherwa, tukumva uko bya biryo bimeze. Urabona ko amagi yivanze na cya kirungo twakoresheje, yivanze ndetse na twa dukaroni. Mbese birahiye, bimeze neza, birahumura. Nizere ko namwe impumuro muri kuyumva. Utararya rwose yihangana ubu ngubu. Tangiye kumva. Hanyuma rero reka turyoherwe. Gahunda ni ukwirya iminwa. Turushaho kuryoherwa rero. Noneho no kubashimira mwese twabanye mu isomo rya none. Ndizera ko mwaryohewe kandi mwabonye ko byoroshye gutegura amakaroni ari kumwe n'amagi. Tuzasubire mu isomo ry'ubutaha, ndabakunda cyane. Bye bye.